bitandukanye igihugu cyacu abadukurikiye muri majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali abari muri diaspora ku migabane itandukanye nizere ko mumeze neza cyane turi mu kwezi kwa kane tariki 27 umwaka wa 2022 uyu ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru kubw'ubusabe bw'abafana kubw'ubusabe bw'abakunzi ba BTN TV bavuze muti nyamuneka muzaye ukuntu hakongerwa amasaha cyangwa se hongerwa iminsi uba ngombwa ko bigomba kubahirizwa nge ndahiro Valence Papi umusaza Jonathan Kaji keza cyane guturuka muri entreprise rwibutso agashya barimo kugenda kamanuka neza cyane warakumva ute karafutse ukubutse mu karere k'Ubugesera Kugesera nabonye amafoto ku mbuga nkoranyambaga mbona urimo kugabana hari niba ari Burundi eh nabacukuzi burya bamabuye agaciro nabo bafite ikibazo cy'amazi yari mu Bugesera kuko iyo ucukura burya ranyura muri munyongoro ukanyura muri munyongoro ukora mu yazahabu babonye amasamake umunanyiraza nyina yinzi yuko sinzi arambwiye atirika mbanze nyabarongo yasogonye Satanze kirego kugira ngo menye ukuri kwimbitse. Nyanganisha umwe mu bamisi nabonye abantu bihaye. Wawe ndiwe cropinze ifoto y'umukuru w'igihugu? Ariko. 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 Byamubaje ariko uko nyinjira hano aricyo kinambiye. Ati ko tekereza umuntu utinyaga cropinze ifoto y'umusaza. Murashaka kumuteranya. Prezida iyo foto yafashwe ni mugoroba agiye muri convention center hari. Murashaka kumuteranya nimba ari umuntu. Ari umusangiro yarafite harabo yari bwakiye bagasangira. Yo Bruce Melody yaririmbiye se. Hanyuma ntabwo mbizi bya Bruce Melody kugira ngo kuri iyo foto. Ibyo bitaza no kudutwara umwanya. N'umwanya twahageze kugira ngo dusesengure tudasesereza dusesengure tudasebanya tugamije kubaka ni nawo musanzu wacu hanini. Zo turaza kureba ikijyanye n'amakimbirane ku bijyanye n'imitungo aho mu karere ka Kamonyi umuvandimwe witwa ngo Isa. Ni Isa? Yihakanywe n'abavukana na kugira ngo bakunde imitungo bikubire ni inkuru yari kuza gusesengurwa na mucamanza wo mu rw'ubujurire aravuga ati wowe waragiye urategeka unatera ubwoba umucamanza wo ku rukiko rukuru rw'Inyanza eh mugabo aravuga ati ubu ndinde wo gutegeka umucamanza wo ku rukiko rukuru bura basanga batangiye kumugerekeka ibyaha reka kaga kabaho so ntagari yo izonyine turaza gusesenguraho uwo bise Prince Kid ngo ari mu maboko ataraye yamazemo ni mise ariko uribuka tuvuga ku bya Miss Rwanda tuvuga ukuntu bari abana b'abakobwa basambanya uyu mwe mu bahagarariye Miss Rwanda agahamagara ubuyobozi bwa televiziyo ati nyamuneka urabyibuka ariko ndakugira ngo urabyibuka icyo twa turi kumwe na nyakwigendera ariko ikiganiro tugitangirira aho ngaho ndabyibuka nyine urabyibuka ari abana babagiye ku expose mu karere ka wenda turaje turabigarukaho imvura y'ibiza mu karere ka Rubavu ibijyanye n'imyubakire saki kimeze nabi Kicukiro batangiye kwirwanya Kicukiro ariko Yonata hari kintu utajyubona iyo ubona umuntu arwanyira kujya mu nzego z'ibanze adahembwa agafata inka akayishorera uri kubyira wibwira yuko arya nunda twita hano yena tinya hano gase ndaye wenda umusoso ndaye nawe umwe mu bantu bagenda cyane ndahiro
uzabibona umuntu akubwira ngo wowe ndabizi ubaka ubakagira vuba ngo icyumweru wirangije ngo ndagushyigikira kandi arimo aragushuka kugira ngo abone uko aza kugukoramo amasamaki ariko ngiye rero reka nkubwire Jonathan nkubwize ukuri utangiye gusaza nabi gute se gute ka singuciye intege wabivuze inshuro nyinshi wumvi urakoze cyane ntabwo umunyamakuru avuga ibyo yumvise avuga ibyo yahagazeho yakoreye risasi ntayo wumvise wiza kutwumvise ukuri kudahari unyifatire mu gahanga ariyo kuri ngo ntiye yitwa tahando ntutubwire bimwe byawe urabona ndi mukuru iyo uvuze iryo jambo utangiye utondora mbanze ibyo ugiye kuvuga ntiwongere kuvuga ngo murabona ndi mukuru utangiye kuzuvuga ngo nabwiwe risati urakoze ni iyi mu gihe dufite abategetsi mu nzego z'ibanze bagize gute kandi nabyo yabyumvise wumva papi mu gihe dufite abategetsi baba we badahembwa subiramo badahembwa ntagire uzwi za kintu urakoze urakoze cyane ikiraro kigabanya ikiraro gihuza akarere ka Rulindo n'akarere ka Gasabo mbese mudugudu ni umutegetsi none se mwese umutegetsi amasamaka abarizwa muri minisiteri y'ubutegetsi se ariko rero iyo ufata abantu ukabaminimiza ubushingira kuki ushyiraho uruhe rwego kwanza urwego rw'umuntu ni nk'umukorerabushake abamugize umutekano uzi ko ari rwo rwego rw'ibanze uzi ko bihera kwa mutwara sibo ariko rukorera abaturage rubarizwa hese mu mudugudu wehese muri minisiteri yimbwiye ndakubaza rubarizwa he mu gihe ari we rwego rw'ibanze umuyobozi ngo n'umutegetsi niwe se abayobozi b'itorero abita abategetsi se ariko erike we arya arya reka ninywere kuri jibwo uranzanye nawe soma kandi ndagusabye hano so hano hari n'akarusho akarusho ka se kakarusho kari ubundi sina mukuzana ibyo kunywa hano ariko rero ntago hano tugomba kuba dufite ibyo kunywa so ngaya nguko rero reka mbabwire ngo tugiye kuba neza cyane na iduka Starboy Designer uko ubona twambaye uko ubona dusa uko ubona dukeye imbere ya kamera n'amashusho ibi byose turabikesha iduka Starboy Designer baherereye i Nyamirambo mu nyubako ya Maison Tresor wabahamagara kuri izo nimero ureba kuri screen aho ngaho muri Scrooge ni Scrooge niko babyita wabahamagara kugeza kuri uyu munsi wa none basigaye bafite agashya kagiye kumara igihe kingana agashya katari akanyirangarama kagiye kumara igihe kingana n'ukwezi aho abakiriya 50 ba mbere babagannye guhera ku isaha 2 za mu gitondo bafunguye abakiriya 50 ba mbere babagannye banyererwa impano natwe turemerewe se dusubireyo cyane natwe duhoranye yaba isambu byanjye mashati n'ubundi nzasubirayo byo gahambirwa isambu byanjye n'ubundi biza kuyo mashati yo natwe naramubwiye ni igihe cyose agituye ahantu yagomba kumva kamera ye hariyo tuye ahantu adafite kamera zicunga umutekano wasanga muri bwa gace ke twabuduje oya ntabona turamubuduje heze ngo niho tuye yohere wubaka ntabwo igipangu uracyuza wagiye muri eregiteke bakaguha kamera zicunga umutekano ndahiro niyo aramutse amubwira ati umunsi rwose ugomba kamera shyira umutekano kuzira zose hose buriya nanjye ntabwo ari ikintu utazi kubera ko reka nkubwire byagaragaye ko kamera ni bumwe mu bwirinzi kandi butanahenze cyane uzanacunge neza urabona nawe arabanza hagere arebe imisoro amafaranga kugira ngo arebe n'izo ushobora kwishyura ku nziga hiri oya ntabwo rero nzu waba utuye mu bagare mujyanye iramutse irimye ubwo ni intebe cyo hano byaje kuri kwasa kwasa so ngaye gukora turi kumwe na
come again. Come again. Edufasha mu kubona icyo kurya, dufite come again plus, dufite come again. Ariko arabo twasangiye ku cyumweru muri come again. Muri come again. Wabonye yafi? Tuzakora ikigana ngai samaki furu. Ku cyumweru nubwo tuzaba dufite samaki. Yego. Shinga mu gurutyayo. Ugi samaki ushaka kurya neza. Ariko nushinga mu nzara gutya bafite ibintu byimuza rya niki. Ndi mukari. So, wowe ushaka kurya neza, ushaka guha agaciro amafaranga yawe, sohokera muri come again. By'umwihariko kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu no ku cyumweru, usohokere muri come again plus hano mu gisimenti. Ariko kuri muhanda wafunze kugira ngo umuyobozi wa come again yatubwiye ko ubushize nitwongera ku cyumweru nibikunda azatuzanye yafi abanyarwanda. Oya, ni ibintu biri confirmé ku cyumweru. Che vuoi dire a Benzi? Io ho detto che sono in Ramadan e sono in Zardi. Ma sai che sono in Zardi? Sono in Zardi. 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 Sono Ari umudive. Ndabwira se umudive wanjye ibikoze ni ibiki. Aravuga ati mbabarira ndagusabye. Ati cyambere ni business. Oya ariko ibintu. Sidini arahuri ure nuza. So turi kumwe kandi na Royal Unisex Salon and Parrot. Iyi ni salon itandukanye n'andi masalo yose wamenye. Iyi salon by'umwihariko abafite ubukwe yaba mu murenge yaba muri regi mu mwitorero. Religious. Baguha iyo wagiye kwisokorezayo gucisha inzara ama makeup n'abari bukwambarire baguha imodoka y'agaciro gahenze cyane ya Brabus n'abayikwishyuza ariko ari umuntu wambwiye ngo yagiye kuyaka yonyine batamusokoje ntago bishoboka yarambwiye ati ariko muziranye njyamo na mumamariza iri ya Brabus ntago bayima nanye nkagendamo iterana na wa muntu babandi bari kumwe na Yesu so ngaye nguko rero ni barabana abaho nibo bafatanyabikorwa bagiye kuduherekeza kugeza ku isaha y'isaha 6 bafatanyabikorwa ukomeye cyane turi kumwe cyane entreprise urwibutso kuri Nyirangarama umukoko akabukubita ututuntu twose two gukora amasuku tukabitinge uko turi muri bihe bya covid akinginza ukavuga tereka ngire ku ntoki uyu ngo yaratwika none wagakubitaho na ji yitwa agashya agashya bari kuba mu karabuza ariko karahari kabisa wine iri imbere yawe ubundi kuti wine rero nawe ngiye hangaha baba bafite nk'ubukwe bafite nk'abantu baje kubasura bakunda hari niyo bafite yamo muri litiri eshanu ibisupu supu wayini fashyo bita igogorwa ndahe warubizi oya nka Kevin ukunda gusurwa n'ibisupu supu ukakije igisupu Jonathan byo tabishize hands naye akakije igisupu supu so nakubwira ngo rero tugufitiye agufitiye ifu y'amasaka akanoze kabisa iyi fu ni nziza cyane ku babyeyi muherutse kwibaruka hanyuma se ibi bisuguti byo bibona byitwa karate aha byose karate erega nabwiye ngo byose ni kuri Nyirangarama impamvu ndahera ameze neza ibanga narivumbuye naka kanozi maze iminsi wishyiramo umaze wowe se nakagwaye ntuherutse kwibaruka umaze gukubita isama cyahariya bayibambye kwa kuri bayibambye muri kuri kugira ugatonyanyiza aka kantu umbi bibiri kuva mu mutwe by'ibisakisaki so ngaye nguko rero nabo bafatanye ibikorwa bagiye kuduherekeza mu kiganiro cyacu n'abatindiye reka tube tuzamuke n'iyi nkuru yitabwa muri yombi rya Prince Kid turagaruka muraza gutanga ibitekerezo kuri nimero muraza kubona kuri screen yanyu mu kanya gato kugira ngo mwemwasha gutanga ibitekerezo yaba mu buryo bw'amajwi ndetse na message turaza kuzakira njye muzi ku mazina ya Prince Kid yinzi gishimwe niko yitwa Ishimwe. Kana kebe itwa Ishimwe. Azakuye by'abantu. Ndi witwa Ishimwe. Oya Ishimwe. Ishimwe. Ishimwe Dieudonné. Ni Ishimwe Dieudonné. Ni batwereze ni ya nkuru. Yabonye ibintu super akameze. Ariko ibi bintu ariko ntabwo cyane. Guhera iri rushanwa rya Miss Rwanda ryatangiye. Tubivuga. Byaravuzwe. Tubivuga. Ya cyakora wenda nuko turimo kubivuga kanya hakaba hari abagiye kunyifatira ku gahanga. Kwifatira iki se no ariko niwamubwiye ngo ajye gufata fata. Ariko hari umubyeyi twavuganye kuri telefone wari ufite umwana muri Miss Rwanda. Ari kumukeka wari namwibuka. Yavuze ngo iki? Aha. Bari kumukeka ariko yishimye. Ari gukekwa. Reka tubihari urwego rw'ubugenza cyatu yari inkiko. Tutaza kugwa makosa ari gukekwa. Oya. Ariko ko n'usa nk'ufite ubwoba ku mutima. Kuki batanketse? Ariko bivuga ko
uribuka yuko Miss Rwanda yarangiye kwa gatatu tukazana ku cyumweru ukavuga uti ibintu biberamo sa ntaga ari byinahirwanda reka baduhereze iyo nkuru reka dukurikira inkuru ata makuru vuze y'ibisupusu aze kuza kuvuga uhuh saw n'ubwo urumuro kuri ariko Kevin gasurwa n'ibisupusu byinshi abataze ibisupusu mutuvuga nibabane amata kwe yose kwete kwete Pase tujende tugaruke mukanya Amakuru yitabwa muri yo mbirya ishimwe Dieudonné wamenyekanye nka Prince Kid izina yakoreshaga mu muziki yamenyekanye kugica munsi cy'uyu wa kabiri gusa akaba yaratawe muri yombi ejo hashize nk'uko umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Thierry yabigarutse mu kiganiro yagiranye na BTN TV ku murongo wa telefone kwagira ngo mutubwire yatawe muri yombi ryari arakekwaho ikihe cya tariki ya 25 z'ukwezi kwa kane yafunze umugabo witwa Ishimwe Dieudonné usanzwe utegura irushanwa rya Nyampinga rizwi nka Miss Rwanda aracyekaho ibya bifitanye isano no guhohotera bishingiye ku gitsina abakobwa bamwe bagiye bitabira amarushanwa ya Nyampinga ariyo Miss Rwanda mu bihe bitandukanye ubu rero akaba afungiye kuri sitasiyo ya Riverenera iperereza rikaba rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ndetse dukusanye ibimenyetso dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'itegeko ababa batanze amakuru baba ari bamwe mu bari bitabiriye irushanwa cyangwa nabo bakoranaga mu itsinda rya iteguraga ibyo ndumva bitabye nayo itangaza amakuru n'igiperereza ndumva ubu ngubu kubitangaza byabangamira iperereza gusa icyo navuga buriya rifite uburenganzira bwo kuba yakurikirana icyaha ibyibwirije cyangwa se iregewe ibyibwirije ni ukuvuga muri ka kazi ka buri munsi kacu ko gutahura ibyaha yamara kubitahura ikabigenza ni muri urwo rwego mwari muvuze yuko ari mu bihe bitandukanye bivuze ko atari uyu mwaka gusa n'indi myaka yabanje ikirego mwaba mucyakiriye ubu cyangwa amakuru yabamenyekanye ubu wenda bakazira rimwe cyangwa ni uko imyaka yagize abagiye bababwira icyo kirego iyo tuvuze mu bihe bitandukanye nawe urumva urabisobanukiwe si ngombwa ngo munajye muri detaye ariko uburyo iperereza rishobora guhera umwaka ushize rigakomeza uyu mwaka nk'uko ryahera n'uyu mwaka rigakomeza n'undi uzaza biterwa n'uko ibimenyetso bigenda bikusanuka cyangwa bigenda biboneka iki cyaha aramutse agihamijwe n'urukiko itegeko riteganya iki twaba turetse kugera aho ngaho kuko turacyari mu iperereza n'ibyaha ntabwo byose byari twari twarangiza gukora iperereza ngo tuvuge ngo ni ibyaha n'ibi ni bitanu ni bibiri ni kimwe ngira ngo twaba turekeye aho ngaho ibindi twaza bitangaza iperereza ry'ibanze turipfundikiye murakoze turabashimiye Dr. Murakoze namwe. Rwanda Inspiration Backup ni sosiyete itegura irushanwa rya Miss Rwanda kuva mu mwaka 2009 aho iyi sosiyete yayoborwaga n'uyu Ishimwe Dieudonné tukaba twagerageje kuvugana na bamwe mu bafatanyaga na Ishimwe Dieudonné n'ibyadukundira dore ko n'umuvugizi w'iri rushanwa rya Miss Rwanda uheruka ari we ni Mwiza Megan nawe watorewe kuba Nyampinga w'u Rwanda umwaka 2019 aherutse gusezerera kuri iyi mirimo yo kuba umuvugizi waryo aho hatatangajwe impamvu zamuteye kwegura kuri uyu mwanya irushanwa rya Miss Rwanda ryabaye bwa mbere mu Rwanda mu mwaka w'2009 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 gusa mu mateka y'u Rwanda Miss Rwanda ikaba yarabaye bwa mbere mu mwaka w'1993 aho yegukanywe n'uwitwa Dalila Uwera ubwo 2009 ikaba yaribaye ku nshuro yayo ya kabiri gusa guhera muri 2009 inkuru z'ubusambanyi muri Miss Rwanda zakomeje kujya zigarukwaho ariko abateguraga irushanwa bakabihakanira kure Ibarushimwe biwoki Kevin Christian BTN TV i Kigali Hako byaravuzwe Uruzi ubusambanyi Byaravuzwe ntabwo ari ntabwo uyu mwaka ntabwo mwabivuze ejo bundi None se bivuzwe kuki bimenyekanye mu iminsi Tuvugana na Murangira yavuze ko icyaha gishobora gukurikiranwa umwaka ubanje n'ukurikira kikongera kigakurikiranwa ndetse n'ukurikiraho ye ibyaha rero bikugenda bikurikirana bibo wabo ndiye yitwa ndiye mwiza gatoya wabo ni kina filime yitwa ndiye ndimbatse ndimbatse baramutse
uyu mwe nawe azira ibisupusu uyu nawe baramucaki azira twamise ari gukeko ari iwe si gusa kubera yuko harimo no urumva iyo utangiye iyo uri umuyobozi runaka ugatangira kwitira uri none bakazuma no gushuka nzakwemerera ibi nzaguhira ariko mbona bidakora keve ariko abana bakobwa nabo bakiza urumbere abana bakobwa kina irabo dukana bira bifaranga byakabaga Jonathan rero rikamere iri rushanwa ntabwo navuga ko intego bavuga rifite ari ryo zikora ariko mise tangiye gutyaringa nimba ruko yafayirinze kuva kwambere tutu bacho kujya kubasambanya itangiye gutyaringa Jonathan reka mubwize ukuri jambe jambe bavuze mu kigano se kai kumamagara abantu bateguye ibi bintu mubwira amagara ipasi abantu bateguye ibi bintu ni ba bantu bavuga ngo igihugu turakirira he nitwego tumerera he singa mumera he turibira he kuko nakuntu wabwira ngo uteguye irushanwa ukabwira abakobwa ngo bari gutanga imishinga nimugoroba nibwo abantu bongeye barabaranga batere mu kanzu babambika ye mu busaba babambika ese uko nopesha abahungu noneho hari imishinga abantu bakobwa baza bavuga ko bafite bazateza imbere nikore iki bose uramutse barebye kirangirira hariya ishyirwa n'ikirangirira uherukaho wavuze harya wawe ndibavuze ngo hari nyana zimbwa z'abagabo nini ni Mutesi Jolly cyane nizo nyana zimbwa yavugaga ibaze kuri misi cyane nizo nyana zimbwa yavugaga uri nyaminga nawe wasanga bararikorekereje nabari gukiriza ibaze kuri nyaminga w'igihugu kizima ukaba uri nyana ugatinya ukajya kuri televiziyo ukavuga ngo abagabo nyana zimbwa ngo nase ariko abari mu nyina icyo gihe nange ndimo nani n'umutere n'umutere abagabo n'umutere tu noneho ntabwo yavuze abagabo muri rusange ariko hari ndaravuze ngo hari bamwe mu bagabo b'inyana zimbwa hari bamwe nyine ubwo nyine yahuye nazo ubwo yahuye nazo ndaravuga ngo ndareka manje ngo maze ikintu kimwe yahuye nazo nabonye kuri social media barakomeje kuvuga byinshi ariko yahuye nazo ariko nazo arakimenye mu kinyarwanda wize hari ahantu ugeze wiga bavuga ko inyana zimbwa biturutse ku ijambo umuntu zabagabo n'uruko nakubwiye ngo ngina ndenze ibyo bintu nanera urukumbo kuko bitanavuzweho rumwe mwitangaza amata nyine ntabwo tugendeye ari ubucuruzi mu muco nyarwanda nyirizina kandi nacyo bavuga abashyiriro batora Miss Rwanda icyo kintu ugiye izo ndangagaciro ntimwamaze kuzibona niko zagiye hagara Eric buretse gato mwereke buryo bino bintu Eric kamwereke buryo bino bintu Jonathan kamwereke buryo bino bintu ntacyo nize mu bucuruzi ari nayo mpamvu mubwira ngo ni abantu bikoreye akarima ko kwibiramo igihugu ko kwibiramo abanyarwanda barangiza bakangiza ababana ariko njyewe buretse gato banze soro buretse gato banze mwereke ikindi nari mvuze ku mishinga baza bazanye umwana nkuko harabazakura mayibobo mu muhanda azakura mayibobo mu muhanda ni mwiza Megan yavugaga yuko azateza imbere ubuhinzi n'ubworozi akabishishikariza urubyiruko aka kanya yarasoje ajya kuba umukozi wa Miss Rwanda kwibera umuvugizi ikindi cya kabiri ejo bundi karamunaniye nako kubera izo sakiye yegura ku mpamvu zitamenyeshejwe itangaza makuru aregura kuva biya byagiye hanze bana baraza kutubwira icyo bakaganya tuvugana arepiye mu ruganda sinzi ngo uruganda yagiye mu gukora mu ngo ngasigari mu masimu muri simu sinzi ngo nuye ruganda mu sakiye sakiye buretse wumve ya mishinga bagiye batanga ni imishinga n'igihugu papi kireba kikavuga ngo uno mushinga hari icyo wafasha igihugu hari umwe avuze ngo azarwanya agahinda gakabije mu rubyiruko no kumunga neza ariko ngiye nize gushaka gutanga igitekerezo ndetse gato tuba twumve keve ubusesenguzi kuri Miss Rwanda amezi atatu gusa ayisezeramo wa mushinga urarangira umazije kurangira ni umucuruzi w'imyenda n'inkweto uri kumva yabonye igishoro Mutesi Jolly hari umushinga yari yatanze nabwo abantu bavuga bati rwose umushinga atanze ni uyu nguyu wemerwe n'iki aka kanya umubaje icyo yakoze kuri uwo mushinga ntacyo hari uwagize guhanyanyaza agiye wajya gusura y'abana naho yagarukiye hari uwavuze ngo azakura abana mu muhanda icyo ni ikibazo igihugu gihanganye nacyo ni uguhanyanyaza afasha abakobwa icyo ni igihugu gihanganye ni ikibazo igihugu gihanganye nacyo muri za gatsibo za Nyagatare no mutundi turere gikomeje gutumbagira ukibaza abantu bamise niba uwo bavuga ngo yaragerageje ntako atagize mu byo yakoze nta nubwo wenda yanagiye ngabo yakomeje kuba hafi ajya kuri televiziyo akavuga ngo hari abagabo bitwa inyana zimbwa ari umukobwa uri kureberwaho
urikumva icyo narimvuze ko bino binaruka ntabwo yavuze ngo harabagabo bitwa yaravuze ngo hari bamwe mu bagabo b'inyanazimbwa ntabwo yavuze ngo bitwa mu kinyarwanda gisenguye neza ariko ndabyo byagize uvuge ikintu uvuze n'ireme ry'igufa rya ikintu nshaka kuvuga batse gatozo batse gatoke ba sauze kuko nshaka kuza kubaza Kevin muri ibi biraca marenga yuko iyi Miss Rwanda yabigeze kuherezo ryayo yakabaye ivaho urugo yakabaye imaze n'igihe kinini yaravuze urakoze cyane ngeza aho reka tuzaga gato ya wewe kuko ucuruzi bwo gucuruza abantu uri kumva human security turebera se tuzaga amafaranga bahitana kurenga rikatse kandi hari abantu bwakishe hari ibigo n'amamari n'ibigo by'imari nibyo ubucuruzi bishoramo amafaranga ngira ngo urabibona biba akayabo uri kumva Jonathan biba byaherekeje rwose bikaza n'amafaranga bikamenamo sinzi iki kintu muri iki gihe cyaheretangiye kuvugwa muri 2015 jusqu'à maintenant uri kumva bavuga harimo ikibazo harimo ikibazo harimo ikibazo harimo n'uburangare bwawe kuko niba bavuga ngo misirwa ariko ntago z'umu ministri wigezwe kweguzwa kubwo impamvu z'abana b'abakobwa ngo bari ba bifite aho bihuriye no kuba tabiranya byari byabereye muri hoteli imwe hano mu mujyi wa Kigali cyane uribuka ibyavuzwe bajya mu majyaruguru uzamusanze amashusho agiye hanze ibi bintu nahamya ko icyo leta ikoze cyo gutangira kwinjira muri investigative kuri ibi ngibi ni ikintu cyiza ariko nanone twasubiza amaso inyuma tugasanga harabaye mu burangare my dear ariko ndai ari kintu ari kintu gusa habaye mu burangare Miss Rwanda twagiye tuvuga mu buryo muri openari yaba mu buryo itegurwa mu buryo kukurumva niba bihereye ku muyobozi nuko ari musakisaki ubushize nigeze gushaka kuvuga ngo niba umuntu ari Miss akaza kwambika ikamba undi muntu ugiye kumusimbura mbere y'ibyo bagiye bamubaza uwe wagize kuki none mbere nyine nicyo kibazo gihari akurambira ngo nge hari gihe ari kintu narebye umuntu akanga abaye Miss Rwanda Haruwe nigeze kuganya na warambira ngo nacyatatana kugira ngo uriya mushahara n'iriya modoka abyeguka. Ari amafaranga barayabona se? Kuko uribaza. Uriya mushahara generwa. Nta wabona kuko ngo bitegenyijwe ko habwa kimwe cy'akabiri cy'amafaranga yakabaye ahabwa. Ndakajye niba babitumurikije. Ikintu kigeze ko bazaza muri irushanwa. N'uyu watawe muri yombi witwa Ishimwe Dedone Prescrit twamenye. Yigeze ahagarara avuga ngo aba bakobwa muri kubona hano baba bari muri business baba bafite imishinga bari gukora izagenda bateza imbere ayaya uretse kare akamodoka basigarana nako bakamukura kuri ya essence bamuhereza y'umwaka bakamukura kuri za contract za ya magaraje nta kindi kibo no kugenda akagaparika hariya akajya gutangirira ubuzima kuri zero kuko ubuzima babamo nta n'inama bagirwa y'uburyo bashobora kuba bakiteza imbere kere kubisohosema kabiva none se wamugira inama gute ubu ufitemo sakisake yo gushaka kurya undi nanone baba bari kubatuze ibihuze ibintu bihuze nuko ngo yaba yarahamagaye umwe muri aba bamisi haje ni muheto ngamusange kuri hoteli nda icyo navuga reka bizi niba ari muheto nawe reka twe kugira ikintu tuvugaho mu gihe tugitegereje wenda ibiva mu ntuza gusa nagende urukiko bazabitugira uko bimeze ibi bintu biteye isoni biteye n'agahinda no kuri binateye icyasha igihugu ariko byagaragaye kare ariko biteye byagaragaye kare ahubwo cyane kuko harimo sakisati kandi sakisati yatangiye kera mbabazwa n'abaministre rero bahaguruka bagahagara bakagenda bakajya muri bari abana bakabifotorezamo bagasohoka bagataha ntibakore follow up ngo bamenye ngo ntibakurikirana yee ibyo byamise yabikurikirana kuko buriya urashaje urasubira ikaze Jonathan ntabwo wabivamo hari ubigize babwira nimba ari bwigamba rwigamba uyu wayiyereka kwa kuri ngi bigongo bigira abamisa tubakobwa byose ni beza ubundi utangiye gufata abantu kuba expose ariya ngo ni mwiza mu gihugu mwiza mu gihugu eh igihe ni bisobanuye cyo kandi umwana wo hasi iri yatabashe kugera atana mu gihugu erega bantu menye ngo binagibwamo nabana babifite natangiye kwisuzuma umwana mwiza wakabaye ari byamo rwa rubanda rugufi ntabyibonamo inyungu ashobora gukubura muri bari Jonathan Hari wo babajije ngo intabire ngo ni iki? Ngo intabire warayiri. Ngo kayirya buri munsi. Ngo buri munsi nyireza kubyo. None se ntabwo umunsi wasitaye wari kopira ariko nimba ari wa wundi munsi neza. Ariko abantu batangira kuvuga amagambo menshi menshi bamusakiranye. Yakure. So, papi reka reka soze. Reka tugane no kumusoze. Ibi ngibi. Bisoze ngo ngiye. Tete twerekeza Nyarugenge. Ikintu cy'ambere hariya harimo ubucuruzi. Tubyo twabigarutse.
bakabarara bakabakura iwabo oya ariko twimve ko leta rindira Eric wajureka ariko Eric sinzi mama afite ikintu cy'ikidodo nubwo bakuriwe iteka ikintu cyose abarimo gutanga ingero zitaho zifite cyo zigamije ariko ziko asa Eric rika twakira umuvugizi wa Miss Rwanda mubari murebwe banarebwe bintu biko byitwa ngo nabafatanye bikorwa ngo bigaruka bigafata abantu bana bikabaha akazi bikabirirwa na bikabyana mu bikorwa bimwe na bimwe bibashakamo inyungu urikumva icyaba cyiza sinshaka konda Miss Rwanda ihagare ariko nibabikorera ubugororangingo nibabikorera ubugororangingo leta ibigemo abana b'abakobwa bagiye kubyitabira banze bapimwe uburyo binjiye niba risoje bavuye muri bya bindi ngo niki Mese siko bavuga ngo ngabitarimbwe nyuzaga baraga bari amasugi maze bagashyiramo akarimo ni nyaminda eni bana we bikamubwiza ukuri igihugu tuba tubitezeho umuco ariko umuco ntawo etambuka gitore haranira iryo kamba mwana wanjye umuco w'igihugu ariko kuva ku munsi wa mbere umuco ntawo tubona kugeza ku munsi wa nyuma intabire ni iki Kevin intabire yonzi cyo nuko nyirenza ku buryo buri munsi umaze kumva yibaza umwana nawe kuvuga ngo intabire ni iki ngo yarayiri nigeze gupostinga mvuga ngo ese kwitabira Miss Rwanda bigusaba kuba urinjije oya buri gino rese gute surinjije none uzarebe ibisubizo kenshi batanga ese wabonye none se papi wabonye oya ariko umwana wavukiye hano muri Nyarugenge azintabire gute ariko ibyo ni ibiki aho ngaho turimo kuminimiza umuco nyarwanda yego buri kintu ngenengamo cyambere ndahiro umva ndahiro turi mu gihugu kivugura ururimi rwacu gakondo n'ikinyarwanda hari ibihugu byinshi cyane biteza imbere ururimi rwabo umugiye kunenga ko abasubiza mu byongereza ntago nda ariko bira nabyo ntibikwiye niba bigaragara ko umwana akinyarwanda ni iki kandi abakurikiye iyo gahunda n'abanyarwanda muri rusange n'umwana w'umunyarwanda ntago dutera abanyamahanga dutera abanyarwanda hakaya niba nizo ndi bikuzimye nabyo ni byiza ko bazavuganira igihugu cyacu ariko ni ikinyarwanda ngo makubukize ariko tunabivaye ngiye tunewe kubyaza kudutumuza ubwo ngo Miss Rwanda nibyo twarira umwanya yari nziza pe ariko abayitegura abangaba bayijyamo ni kubwa inyungu zabo indonke no gukuza indabo kuri bo ijambo rimwe natanga niba warigeze ubaho umunsi ukambara ririya kamba isuzume neza ariya mabara umenye kare wowe kuduteza bino bizi igihugu cyangwa barusubungi baragusubungi uri misi uri kuduteza bino bizi ye baba we ibi birakabije wagira ngo wari so reka tume kuri ibi ngibi twerekeze mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali uyu muturage aravuga ko aravuga iki arimo gutotezwa ndetse akaba aranageretsweho urusyo rwo gushinjwa ingengabitekerezo bagamije kumucukurira urwobo iki kintu cyamunyangire kireze mukuri kw'Imana yo mu ijuru pasirika dukurikira inkuru ni inkuru yakozwe na mugenzi wacu Kenny tugaruke mu kanya tugugaruke tugira byinshi tureba gusa abapfobya barahari ariko noneho kugira ngo umuntu aguhimbire ikintu cyo kukugerekaho urusyo ese ugihimbye iyo basanze ibyo atari byo hakorwa iki ndahiro urabize ni ku ijambo rimwe gusa nyuma y'impamvu reka dukurikire inkuru tugaruke mu kanyeri igihombo kirahari gikabije kuko niba wazanaga ibintu uciye kuri iki kiraro pakisima isima kugira ngo igeze aha ngaha ni ukwizengurukana mu gitega cyangwa irubingo imodoka gupakiraga imizigo izajya ipakira toni imwe ipakira gatoni eshanu kugira ngo izenguruke ruguru iriya n'abatuye n'abakoresha kino kiraro umunsi ku wundi barimo gutabaza ngo bitewe n'igihombo bamaze guterwa nacyo kuva cyakwangirika dore ko cyatangiye kuriduka ngo hagakorwa n'amaraporo ariko ubuyobozi ngo bugaterera agati mu ryinyo bamwe mu baturage baganiriye natwe umva uko babigarukaho ikibazo gihari rero cy'iki kiraro reba cyaguyemo kandi abanyeshuri bacu niho babasha guca bajya ku ishuri natwe ubwacu niyo nzira ducamo tujya guhaha nta yindi nzira rero twabona twacamo kuko kiramutse kinaguyemo ntitwabona inzira impungenge rero dufite dukeneye ubufasha kugira ngo babashe kudufasha abanyeshuri bacu babashe kujya ku ishuri n'ibihahanwa bibasha kwinjira hano bibone aho bishobora kunyura mfite ikibazo nubwo ngiye kwitangazamakuru ko n'ibintu bishobora kurara hanze nabuzana iwanyu kuri BTN mukacumbikira Mukana Zimiza Konsoli utuye mu murenge wa Muhima akagari ka Kabeza umudugudu w'Ikaze
aratabaza nyuma yuko umuyobozi witwa Niyibigize Aline ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bagiranye amakimbirane, gusa uyu muyobozi ngo akaza guca inyuma akamugerekaho icyaha cy'ingengabitekerezo, ari naho uyu muturage ahera avuga ikibazo cye ndetse anishinganisha. Iki cyumweru tuvuyemo, navuye ahantu mvuye mu kirori nkura n'umumama, ntabwo yambwiye amagambo ari meza, arambwira ati ese mukantazi neza warabyaye, ndamubwira ati narabyaye, ati nari nzi ko umwana amutaye muri toilette, njye mubwira ko ntatu umwana wanjye muri toilette, ntungurwa no kumva uwo muntu twagiranye ikibazo nari nzi ko cyarangiye ari kuvuga ko navuze ibintu by'ingengabitekerezo. Njye nkimara kubyumva narahabutse mbaza abaturage duturanye ntese icyo kintu mwaracyumvishije, bansobanurira ko ibyo navuze nabivugiye ku mugaragaro nta kintu babiziho. Barambwira se kubera iki inzego z'ibanze zo hasi zitaza gukemura icyo kibazo, ndababwira nti ngewe numvishije ko yagiye ku kagari bagateraho kashe, none ubu ngiye kugeza ubu ntago ndi kurya sindi no kuryama, nimba umuntu ari kunshyiraho ingengabitekerezo ntazi. Umuntu wabimbwiye ni umunyamakuru mu mudugudu iwacu bita Izayi, ambwira ko uwo muturage yamushyiriye igipapuro ngo agisinyeho akanga kugisinya, atasinyira ibintu atazi. Nanjye rero ntago nari gukomeza kubicecekana, nimba umuntu yifuza ko njye najya gufungwa nkafungirwa ibintu ntazi, yifuza kwishinganisha mukamvuganira kuko njye ndi kuzira ibintu ntazi. Yaba na matora nayikorera n'ubu mbahaye amakuru simfite, ndahangayitse ko ntari bunaryame ngo nsinzire. Mbibabwiye mpangayitse, isakoshi ndayigendana ibirimo ikigoma cy'umwana, ku buryo isaha ku isaha mba niteguye ko nafatwa nkajya gufungwa ntazi ikintu ndi kuzira. Abaturanyi b'uyu mukanazi Miza Konsore bavuga ko koko uyu muyobozi yabazonze ndetse agenda n'abatsikamira bya hato na hato, n'abana babo bakakomeza kugenda bafungwa batakira ubuyobozi bw'akagari ngo ntibugire icyo bubafasha. Aba baturage babugarukaho muri ubu buryo. Nta muntu uganira nawe mwiwe umudugudu ubundi akora ibyo yishakiye yumvisemo, iyo yakwanze aba yakwanze. Nyine twashasabaga ubuvugizi bakatuvugira kajya reka kubangamira abantu. Iteka yuriya mugore njye nabonye ari umugome to afite ubugome bw'indengakamere, agambana agafungisha n'abantu. Ubu rero ahuko abantu bagiriye umugisha nawe bakamufunga kubera ko ibyo akora ni byinshi bibi, kandi agahindukira akabwira ubuyobozi akagaragaza akereka ubuyobozi ko ari umuntu mwiza. Kuvuga ngo kuva n'ubundi ageze mu mudugudu ntago wigize ugira amahoro, ni ukuvuga ngo igihe cyose tugira ibibazo nawe ugasanga arakunganisha abaturage n'abandi, akitwaza icyari cyo ngo ari umuyobozi, ugasanga ni nacyo adukandagiza avuga ko ntaho dushobora kujya kurega kuko umurimo mudugudu yagakoze n'ubundi niwo uwukora. Umuntu wibera aho ngaho gusa ariko mu by'ukuri ni umugome, yirukanisha abantu mu mazu, uwo yanze ntago yakumva ko yabaho cyangwa ngo umwana wabeho, abana yarabafungishije, abandi umwana yavuye ku ishuri ni ukuzamubaza amagambo kugira ngo azabone icyo akora kuri izo mpapuro mpimbano ze yandika za buri gihe. Twagerageje kuvugana n'uyu muyobozi ushinjwa gutsikamira abaturage inshuro zose muhamagaye ntiyabashije kutwitaba. Ingabire Alphonsine umuyobozi w'akagari ka Kabeza, aba baturage bashinja ko nta kintu na kimwe abafashe iyo bagiye kumuregera, we yavuze ko iki kibazo akizi yandikiye uyu muyobozi mugenzi we gukomeza mu nzego zo hejuru, ngo kandi BTN TV atari ubutegetsi ngo nta kintu babafashe. Wasabye raporo yarayikorewe ngira ngo ubu yakijyanye ku nzego zifitiye ububasha. Niba abaturage baza kuregera BTN nk'aho baje kuregera ubuyobozi bwite bwa leta, akagari karakora, umudugudu urakora, umurenge n'ahandi, abo baturage bavuga gutyo ngo niba bumva ibibazo ntibikemurwe n'itangazamakuru, ariko ku rwego rw'akagari nta bibazo biri muri uwo mudugudu. Mukandori Grace umuyobozi w'umurenge wa Muhima tumuhamagara ku murongo wa telefone, yavuze ko iki kibazo atarakizi, adusaba iminota mikeya akabanza akabaza iby'iki kibazo nyuma akaza kudusubiza. Agafungwa nande kuko nta muntu turafunga, twebwe ko nta muntu turagira wagaragaho kesi ingengabitekerezo. Arareba wampaye iminota mikeya nkabibaza kuko ntacyo nakirindewe. Ese niba ubuyobozi bw'akagari buvuga ko iki kibazo bwakigeje mu nzego zibakuriye, mu gihe ubuyobozi bw'umurenge bwo bukomeza kuvuga ko iki kibazo ntacyo buzi, iki kibazo kirakemurwa nande? Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Niba ari umuvuzi w'imashini indi vuriro ngaye nk'uko rero turasize noneho ndakapfukaruka. Mbabarira umbwize ukuri gusa ibi ntabwo ndibivuga ibintu byinshi. Icyambere
nimwumve fondation y'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze dufite guhondanyisha rubanda imitwe kubiba urwango n'amacakubiri uwo uyoboye ngiryo ireme rya bamwe mu bayobozi dufite. Gusa icyo nshimye kuri iyi nkuru nkaba nanizera ko kizahabwa umurongo nuko Grace umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima yavuze ko agiye kukikurikiranira kandi yagiye gukurikirana Grace ntakubeshye cyane. Gusa umuyobozi w'aka kagari ka Kabeza cyano yepfa sipa harya na hano hano rusengirwa DP hano ya Kabeza iri hari ya ruguru ya feshe bigana harya bavuze ko ari Kabeza hano muri kabasengereza yepfa ngo BTN ngo none se ngo barajya kuregera itangaza makuru muhonyore mwite abaturage mubakorera yicarubozo mubahimbira ibyaha kugira ngo mukunde ariko ndibaza ubu uyu muyobozi tuba tumwiteze wowe musaruro mbaba rumwize ukuri utekereje gufata umuturage wakabaye uyobora ukamwereka uti iki ni kibi iki ni cyiza duharanira iterambere ry'umuturage ariko uravuze ngo kuko nge ndamushaka kandi n'umuyobozi yaravuga ngo bayobozi nk'aba ngaba wagira ngo ni umurimo baba babahaye kugira ngo bahimbe nimba baba barabahaye ubuyobozi nk'indongoranyo y'abatsi cyangwa nimba baba barabahaye ubuyobozi bagakora follow up bakareba uko abanye n'abaturage ubu se uyu muyobozi igihe cyose reka duhere kuri leta civile igihe cyose zaba umuyobozi duhere n'uyu bakora na gitifu wa kagari ngo ibyo ndabizi ngo n'abaturage bakagombye kujya kuregera itangazamakuru ni ya miyoborere myiza tugenda ariko kuko gutangaza ibihari ari ukuregera itangazamakuru wowe turi kumwe twagiye ahantu iriya hakurya niba yita he kwa dewede wacyo barakugiriye mwe murenge harya bumbogo si hakiri se babagore bavuze gutya ntabwo ari hakiri ari imbere ubungubu babagore bavuze ngo uki twasaze ku murenge wabo ndababwira ati suza abashyitsi uribuka uburyo batubwiye bakubwiye ndabasuza ndabazi nibo bayobozi dufite nyine niba umuyobozi nk'uyu nguyu abwira umunyamakuru kuri iyi umuturage amubwira ibintu amuyoboye ati uko agaruka kuri wa muturage ariko nayo umuntu akubwira ati bacyoboje umuntu nigeze kuvuga ngo nimba uri umuyobozi ahubwo y'icyuma nimba uri umuyobozi abana bavuka muri uwo mudugudu utuyemo muri uwo murenge muri ako kagari urimo bari kukwigiraho iki uri kuyobora utabo bantu inama ukora uziyobora gute igihe rero wumva yuko uri umuntu ibyo uvuze ibyo uzajya ukora ibyo ushaka ukavuga ibyo ushatse hari icyo ugomba kugenderaho kuko biragoye ko wagera ku iterambere cyangwa se ukageza abo uyoboye ku iterambere nta kintu bageraho mu gihe abaturage bakangaranye abaturage baba ko nta muyobozi uhari ni ikibazo gikomeye ubwo reka twizere ko ubwo mukandori yakimenye saba mukandori araza guhita agiha umurongo arimo bayobozi nemera bari dinamike cyane mukandori arimo ayugure imbunda cyane bari dinamike ni umuyobozi muhamagaye nijoro hari igihe nyamara abantu bari gutwika amapine hano hanze nkamuhamagara nkambwira ati ariko biriya ni ibiki ahita ahamagara kevin ntukajye unyereka mesaje nk'izi ngizi zisa nk'izi nshyiraho iterabwoba cyangwa zigomba kunyibutsa icyo nakabaye nkora ndakubwiza ukuri mesaje ndakubeshya kevin ndi imbere ya kamera nkwibutse ko ntakoreshwa nkwibutse ko ariko ujye ugirwa inama ariko nawe ugukoresheje buretse nkwibutse ko utagomba kunshyiraho igitutu ariko icyo ni nk'igitutu ntukanazinyereke nk'izo kuko izo mesaje ziba zirimo ubwenge buke ariko nawe niba nk'uriya muyobozi turi kunenga ntukanyereke mesaje zirimo ubwenge buke zidafite n'icyo zigiye kumarira zidafite urabona kuba adivayizi icyo ni nakagombye kuba n'ibyo turiho mu buzima ukamenya ibiri oruseje reka reka iki ni igitutu cyo kukwereka icyo umuntu ari cyo atari cyo ariko rero si na ngombwa reka tunabiveho so reka twisabire Grace nta nubwo nakwigombwa ngo ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge Grace gusa uyu munyamakuru ambabarire akurikirane uyu muturage ashobora no gushima umutwe cyangwa se agashyirwaho iterabwoba yavuze ngo niba musohora ngo azaza kuri BTN arishinganisha noneho utekereza umuyobozi ugeze ubwo yangisha abaturage itangazamakuru ariko rero abamukuriye
So, grazie, turi hano kuri ameza turagusabye. Ejo erigari n'abaturanye ubwo hakuri. Ejo tubone follow up y'iyi nkuru n'uburyo mwahaye umurongo iki kibazo. None se ntanguruke bari guko ari gukurikirana yara ku gisozi y'umuntu ari umuntu akawushyira hasi. Gisozi hari umutekano muke. Ubisinyi. Ijana ku ijana. Ari umuntu akawushyira hasi ariko ibirira muri kura. Yara ndi y'umushumba na shebuje. Yara buriye. Yara gukira hasi. Ariko ngo bya bisambo byakubise umuturage n'aho umotari wo mugemuye. Biri nawo biri mu boka tarayaga. Ibi byose bitari bisambo ara biri kuri. Eh ni iperezo. So reka tuve kuri ibi ngibi dukomeze n'ikiganiro bivugwa mu cyumweru habaye hari ubutumwa bwaje ndacishamo amaso. Aba hari n'abaduhamagara nabwo turaza kwitaba telefone nk'ebyiri cyangwa eshatu. Tugaruke twerekeza Kamonyi. Uyu muturage arimo kwamburwa ibye ku maherere arimo guhabwa icyo nakwita induru naba mu miryango bakabaye bamureberera munyumviraho tugeze inda yasumbye ndamo nta ruhare ngo barimo no kumugura mu butabera za ruswa tujye tuvuga alo yego yego kwa France twahirwa oya yasizirije eh wandi moyo basubiranze yego Telefone yanjye muri iyi minsi ufite ikibazo ariko kuri iyi nimero zambona. Yungiyo ni ko murangije umutwe n'iki. Baje rwose muhumure ndahari. Sawa urakoze rwose ndagushaka cyane. Urakoze cyane ndahari. Akirundi. Bitene alo. Yego, nokagiye. Alo. Alo. Regari n'abashobora gutanga nimero ati ni mu buvugiremo mu buvuze kugira icyo batanga. Alo. Yubuzi ryabo. Yego. Barikokereje babakunda. Hello? Hello. Yego. Gabanya volume ya televiziyo yawe. Ndakumva. Igitekerezo cyawe? Igitekerezo cyanjye. Igitekerezo cyanjye ni mbaze kureba amakuru buri gihe bamaze kuduha yoboze inkoni z'icyuma nk'abo bose. Namwe ibyo birahari? Umva ubwo mutubabarire mutukene BTN bikene ubuvugizi hano wubu inahari umuturage wamenye utari mu rugo hehe Kamabuye umudugudu wa Muyigi umurenge wuhe wa Kamabuye akarere k'Ubugesera kebe ahantu hano tinge nari mani yigira hafi yaho ngaho urakoze cyane ibyo turabinjiramo rwose niriwe muri juru eh ubu rero umva ubu ari umuntu gusa wateye urugara kubita kwarwana n'umugabo akatabara bakubita akaba ni uhimba yaranamenye umva umwana yaragurwa cyane kano muri polisi ntabwo buvugira ubuze ntabwo utegetse buhari ariko hari umuyobozi wa polisi ariye mu ntara muri iyi ntara afandi hatari ndamye ko iki kibazo atakize nawe abaye akiza akora nka garase iki kibazo gihita gihabwa umurongo kandi hatari ntabwo ajya riba nibiba ngombwa nimero ze nzasaba uburenganzira zitanga ahangaha kabisa hari abantu bajyaga gushimutwa ngo nabamwe bihitaga ngo ko ari abaturutse muri ribu icyo kibazo yakimenye ku cyumweru
ejo kuwa mbere cyari cyamaze guhabwa umurongo afandi atari saluti ahubwo nabandi bazo bajye bakurebera ariko nafandi kugisoze nawe n'isara umbishe ko komanda umuturage umbishe kinavuze hari umupolisi kazi w'umukobwa muri traffic utwara ikimoto yageze hano mu kare ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka kamwe nakoze inkuru sinibuka mu muri Nyarugenge yaciye ahantu abaturage bashungereye umwana w'umukobwa wigize igihazi wafataga umwana muri umunawe w'imyaka nk'irindwi akajya atero akajya kubita hasi uwo mupolisi kazi w'umukobwa utwara ikimoto namukunze cyane nuko yabonye bimaze kugeramo itangazamakuru akata ikimoto none nabonye tuko muri reporter arimo abakobwa batwara ibimoto ariko yakoze igikorwa cy'ubutwari atabariza uwo mwana nahageze ntusanga mudugudu bamujyana ku kagari yanahamagaye RIB urabyumva neza ubundi mikorere nk'iyo niyo mikorere yo kubaka igihugu uyu mupolisi kazi namushimye cyane akoze ukeneye abapolisi bakora nk'ubungubu kuko hari ikintu rimwe nigeze guhura n'abapolisi baramagarika ndabwira nti sinzi nyine hari ukuntu umuntu mbere umuntu yaguhagarikaga aho kugira ngo akuvugishe neza kumva ko agomba kubanza kubwira nawe kugira ngo akumvishe noneho hari umupolisi ubona ukuyemo kamera agahita akuka inara iki kiri mu biki iki kiri Antoria ndayiro ukora neza no gukorana n'inzego cyane so rika tuve kuri ibi ngibi dushimira polisi ndetse n'izindi nzego zibasha gukora neza kugira ngo twubake societe yacu kandi buri umutekano wayo duhari nta nicyo twaba tugiye umutekano udahari nawe ubaye ubangamira buyoboye nimba uzajya kubora muri parike I never know so munyemerere tuve mu mujyi wa Kigali mo gatoya ari ubutumwa twatanga kuri inkuru ijyanye na bamudugudu n'izindi nzego nigeze kuvuga tugitangira ko mudugudu atari umutegetsi ahubwo ari umuyobozi nuko kenshi ashyira mu bikorwa ibyo ubutegetsi bwashyize ni umuyobozi mu nzego zibanze reka ibyo bitegetsi ndetse ni pasiteri ni umuhereza w'ikoro ni umutegetsi bigabira leta ivuga byose ni ukoroshya ariko n'abategetsi Munyemere tuve hano mu karere ka Nyarugenge muri uyu mujyi wa Kigali twerekeze Kamonyi aha tugiye mu kibazo cy'amasambu hariya hari ibibazo mu gusiro tekereza kuba umuryango utekereza kuba uvuga ngo uyu ntago ari uwo mu muryango wacu bapfa amasambu ibintu byarabaye ako ngiye ndi hano ariko ndashaka kugira ngo mbaze aba bantu barwanira imitungo barwanira amasambu ko birangira n'ubusanzwe ibyo bireshya gute metero imwe na santimetero zinga iyo bagukabije nyine bakugera kuri metero ebyiri ufite nta uzigezamo ntazo ahubwo ibyo byose urabirwanira ukaba wanashoramo uburozi bwawe kugira ngo uhemuke uhemuke ndamuke inda uyu ushaka amafaranga ntabwo nzayashaka mu buryo burimo ububazana ntabwo nzayashaka nayo mu buryo burimo ubupumbafu aho navukira hose nakubeshye mu gihe nkiri mu mwuka w'abazima mu gihe nkibasha kuvuga nzakomeza kurwanya akarengane uyirengeyo yagutema burya gukubita mitanga ku maguru cyane gutema Kevin we wigeze kuvuga ati aho kugira ngo mbone ikintu kizanjyana mu nkiko nakubwira ngo reka nigendere ndikarabi zasaba reka dusabe pasi abanza tujyereremo inkuru ni inkuru yakozwe na Janvier Kamanzi Semigabo imaze gutambuka mu makuru yo mu kanya uyu muturage yitwa Isa arimo kuriga mu isambu ikomoka ku murya kuri se umubyara ariko bakabe bamureberera mu buto bwa kumva kagomba kugira uruhare muri iyo sambu niwe bariko kapfufa ruka nago ndakora ubusesenguzi reka tubanze twumve inkuru tuze dusesengura ku banga bw'ibyuma pasi nadufasha duhe iyo nkuru kugira ngo tubanze tuyumve n'abadukurikira ndibaza biyumvira iyo nkuru ukuntu imeze ubu ni inkuru yari gusesengurwa na Kamanzi Semigabo Janvier
ngagira ikibazo cyo kurwara ubuyegerwa bitunguranye ako njye ko mfite uwamwe Imana Sarehe ubyarwa na nyina Matama Hadija na Bishogori baturuka mu murenge wa Runda ho mu karere ka Kamonyi ho mu ntara y'Amajyepfo aho Muhirwa Isa yagaragazaga kwikubira n'uburiganya ngo arimo gukorerwa na banyarume na nyirasenge bashaka kwikubira umutungo w'umuryango wabo abuzwa kuzungura mu izina rya Senga ariyo mpamvu bari no gutesha agaciro icyemezo cyo cy'amavuko bambwira yuko njyewe ntari umwana wa Habimana Salehe nyuma y'ibyo nibwo twiyambaje inzego z'ubuyobozi habonekamo gukomeza kunyihakana twinjira tuvuye mu bunzi bagaragaza ko abunzi badashobora kuburanisha ibyerekeye no kuba barimo kunyihakana batwohereza mu nkiko twayoboje mu nkiko zibanze za gacurabwenge bakomeza kunyihakana mu gukomeza kunyihakana babasaba ibimenyetso bigaragaza yuko ntari umwana w'umuvandimwe wabo barabibura nibwo uruci umucamanza yambazaga ngo erekana ikimenyetso kigaragaza yuko uri umwana warunaka nibwo nerekanye acte de naissance nerekana na attestation d'identité complète urubanza ruraburanishwa rumaze kuburanishwa ndatsinda bategeka nyogokuru wanje yuko yakwerekana umugabane wa papa wanje nka uzungura nkanje nka Muhirwa Isa kuko papa wanje yitabye Imana nta wundi muntu twari tuvukana usibye ko ari nge papa wanje yasize kuri isi nubwo abavindimwe na data bacuze imigambi yo gukomeza kujurira dore yuko ari nabo bagaragaraga mu manza zose twagiye tuburana akomeza avuga ko urwego rwamuhaye icyemezo cy'amavuko rufite ubushobozi n'ubushishozi bityo ko abona ko ntacyatesha agaciro icyangombwa yahawe mu byukuri acte de naissance ni icyemezo cy'amavuko buri muntu wese buri munyarwanda wese ashobora kuba ya abafite kigaragaza aho akomoka nuwo avukaho nkaba nibaza abantu twajyanye mu nkiko uruhande rumwe baranyemera urundi bakampakana namwe mwumve akarengane nagiriwe ko kuba urukiko rw'ubujurire rwagiye gufata icyemezo kigitesha agaciro hanyuma bakagaragaza ko bampaye kandi nahantu nahamwe hagaragara yuko nahawe nkaba numva yuko iki cyemezo cya acte de naissance batesheje agaciro hanyuma narenganurwa dore yuko iki cyemezo nagihawe n'urwego rufite ubushobozi mu gutanga acte de naissance Mukakimenyi Annonciata nawe ni nyirakuru we kuko avukana na nyirakuru ubyara se ngo abavandimwe ba se wa Muhirwa bamuhatiye kwihakana uwo mwana ngo ariko ngo ababera imfura yanga kumwihakana ngo kuko ngo atazakurikiranwa no kubabazwa ku mutima Nyiramata Mahadije ni mukuru wanje niwe imfura ya mama ntacyo yashobora ikirego Nyiramata ntacyo yate ntacyo yatanga ntacyezi rwose Nyiramata masurabona atariho atanzi nange ubwange ambona muraho gusa yafashwe kera ikibyihisha inyuma no gushaka kurya umwana bari abase babona abanyirasenge ntabwo najya guhakana umwana muzi urumva baje no kumbwira kumuhakana ndabwiye nge singe kwicwa n'umutima ngo nyimpaka n'umwana kandi muzi isera mutweretse umwana aho akuriye ari mutoya yiga yazaga kwa sekuru mpari ngiye nabo bamuzi numvise bamwihakanye mu bunzi bati ntacyo dupfana twarababonaga ndahubwiye ngewe ndamuzi nuwasari bashake bamuhe nuwabo bakunde bamuhe nuwabo nanze kugira ngo babyice kubera ko nabonaga ko wenda bashaka kubyica umwana ntahabwe haba Muhirwa Isa ndetse na Mukakimenyi icyo bahuriraho bagaragaza ko nyirakuru Nyiramata Mahadija yisaziye ndetse yanatangiye no kwibasirwa n'izabukuru ngo ariyo mpamvu avuga ko ababiri inyuma ari banyarumera nyirasingiye bashaka kwikubira umutungo
Umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Mutabazi Harrison asobanura ko mu gihe uruhande rumwe rutanyuzwe n'imyanzuro ndetse n'imikirize y'urubanza rushobora kongera kuregera ikiregerwa bigasobanurwa neza. Imanza byagiza yifashishije abashinzwe kurangiza imanza hari urugaga rw'abahesha b'inkiko abonye wenda harimo icyo bidasobanura neza yanabegera nabo uko hari ubuyobozi bw'inkiko bugeze bw'inkiko haba n'urugaga rw'abavoka hari urugaga rw'abahesha b'inkiko ariko rufite ubuyobozi rufite perezida rufite sekiteri warwo iyo hari akabazo utasobanukiwe neza wenda ku mikorere y'umuhesha w'inkiko urabegera bakagusobanurira bakakugira n'inama ibirekeye no kurangiza imanza ntabwo nge nabisobanura kuko twe inkiko zishinzwe guca imanza ibirekeye na egizekisiyo bifite aho bireba kandi ndumvaragiyemo bigaruka mu nkiko wenda hari ikibazo cyabayemo ariko ibi ntabwo umuntu yabyinjiramo icyo twinjiramo ni ibirekeye no guca imanza urumva kandi ubundi ibi ngibi n'ubundi twebwe kitse kuvuga ngo hari ikintu ubona kibangamye ku muturage ibi bigomba kubisobanura urukiko wenda afite ububasha bwo kuzajuriramo. Mu gihe muri Nyakanga uyu mwaka ngo hateganyijwe urubanza rwo kuburanamo icyemezo cy'amavuko cya Muhirwa Isa ngo abona ko harimo kwigiza nkana ngo kuko uyu muryango wamuhaye ubutaka ndetse ukongerukana b'umwaka bivuze ko ngo bamwemera ndetse bakaba banamuhakana ngo ari naho mpamvu ngo asaba ubutabera bw'u Rwanda kuzakorana ubushishozi akaba bazaca urubanza neza mu buryo bwa kinyamwuga. Janvier Kamanzi, BTN TV mu Karere ka Kamonyi, Umunara Majyepfo. Se mi capo Janvier, nezere arwara ubukira. BTN TV, la arwara ubukira rwose. Ibi bintu rero ntabwo ari Kamonyi gusa. Abantu benshi imiryango myinshi kubera inda nini. Ngitse inda nini kushaka kwikubira ibintu by'umuryango, kenshi umuryango bigaragara kufite umutungo. Ibi bintu ni inda nini. Nge nago urugero, nge nicaye hano wenda nge nkomoka mu cyaro. Ibi bintu ndabizi neza. Nkomoka mu cyaro se buri. Ndi mutoka mbare ibi bintu byabaye kuri uyu muvandimwe nanjye umubyeyi wanjye byamubayeho niceye hano kuri mikoro za bikere byamubayeho umusaza aravuga ati njyewe reka buri uyu muryango watangiye gusubiranamo biba byabaye ibindi bintu hazamo amakimbirane mu bihe byatambutse urabizi ko isuka yagwaga mu murima w'undi bikaba ibindi bindi ari ukuntu abavandimwe rero bakuviraho inda imwe icyo kinyarwanda ngira ngo murakizi bikaba ibindi bibazo ariko njyewe nabwiye umusaza ni ibyabaye byose ndabizi sinzigera ndagusaba isambu nk'uko nari ntabifite nzakoresha imbaraga zanjye zose ariko ibyo nzageraho bizaturuka mu maboko yanjye. Iyo uhereye ku ntuza gushaka kwikubira ikintu cyitwa imitungo niho hantu hambere hava uburozi niho hantu hambere hava urwangano niho hantu hambere hava kugirira nabi n'urugomo mujya mwumva hari umuntu ujya umbaza ngo kubera iki ntuza amajyepfo ahoramo impfu za hato na hato umuntu yapfuyishwe ni iki kukurwana kugambirira ikintu kandi bikarangira ugikoze bihera mu miryango twagiye dukora inkuru nyinshi zitandukanye hano kuri BTN ugasanga umuntu yari afite isambu cyangwa se ukumva umuntu akugeretseho ikintu utari bwikuremo njye numva ukuntu cyakemuka kuko kenshi uri ahantu aho wavukiye haba hari imiryango hari abasaza hari n'abamudugudu iyo inzego z'ibanze zitari gukora neza ibi byose biratutumba bikaba ugasanga umuntu wifite arimo aragenda arimo arajya niba nabyita bitugu kwa akajya mu nzego z'ubuyobozi bose akabahumya amaso babasaza bari mu mudugudu akabahumya amaso ijambo ryabo bavuze ntiryumvikane ugasanga harabo agiye hejuru arasakaye acijura ritambukiye rero igihe cyose inzego z'ibanze zitari gukora neza tuzabona akarengane kariho kandi gahoreho. Reka mbanze twakire ku kibazo cy'uyu muvandimwe Isa Muhirwa. Muhirwa Isa buriya nubwo wenda bimeze gutya ariko nta kibazo kigiye gisa n'ikinyijana ku ijana. Uyu muhungu ni umwuzukuru w'umukecuru witwa Nyiramatama Hadija. Jonathan byageze aho uyu mukecuru yitwa ko afite uburwayi bwo mu mutwe. Kandi ari muzima. Ni cyangombwa baragishaka. Cyuko afite uburwayi bwo mu mutwe. Ubu ngubu afite uburwayi bwo mu mutwe. Iyo yose ni indamu. Ni ukuvuga ngo ni nyirakuru w'uno Isa ufite ikibazo. Ubwo ni nyina wa Sarehe aravuga ngo uyu mukecuru aravuga ngo singiye kwihakana umwana baramunyeretse uwo ngo wumvishije ni murumuna wa Hadija
ubwo nawe ni nyirakuru noneho ukuntu ikibazo giteye Erike umwana yabyawe n'uyu Salehe aramuzana mwereka umuryango ariko Salehe aza kwitaba Imana umwana ararerwa arakura akurira hehe mu muryango ariko ari kurererwa mu muryango wo kwa nyina igihe kiragira rero arahaguruka atinje kwa kiki mugabane nje guzungura data ko data yapfuye ahageze bati aha data nabwo tukuzi muri uyu muryango biba ngombwa yuko umwana yitabaza iki inkiko yarabanje ararwana bati nitukuzi ajya mu rukiko hari igacura bwenge ashaka ibyangombwa bigaragaza yuko ari uwo muryango arabigaragaza urukiko rutegeka yuko nawe agomba kugira gute kuzungura se Salehe rumaze kubitegeka gutyo bagiye gushaka nirwemeza icyo ari buze guhabwa ubwo rwanzuye gutyo so bariya bajya kubu bajurira imuhanga urukiko rwisumbuye ndaza bagezeyo ndaza gukorera mu gatatu ibyo byose ni ugushaka kuriganya eh bagezeyo baramunone bagenda bagira gute bamwihakana sibo bajuriye urukiko nanone rwanzura yuko ibyo urukiko rwibanze rwagacura bwenge rwategetse bidahinduka biri bugume gurutse umwana akagira gute agahaga umutungo rega manje musomere mwene sirake imice 2028 Nabwo ndakora mu gatatu uvandiwe. Aranse ngo uhinga imirima agira ikirundo cy'ingano. Agiye kumara imiti gihe. Mwene sirake ibice 20 umurongo wa 28. Aranse ngo uhinga imirima agira ikirundo cy'ingano. Unyura abategetsi agabanyirirwa ababarirwa amakosa ye. Unyura ugira gute? Uhinga imirima agira ikirundo cy'ingano. Nubwo ngo unyura abategetsi ababarirwa amakosa ye. Komeza. None ba bategetsi reka nze nkwereke ukuntu bababariye amakosa abangaba nyine umwana akaba ari mararira. Noneho ubwo si bagiye mu rwisumbuye muhanga. Nyine utegetse ko bigomba kugenda gutyo. Noneho urukiko bahita babwira umuhesha w'inkiko ko agomba kugira gute kuza guhereza umwana bahita batanguranwa abantu bamwihakanaga urumva baragenda bajya bamwemera bati uyu mwana yarahawe bati se yahawe he ko mwahereka rimwe mwihakana bamwihakanaga none yahawe haje umuhesha w'inkiko icyo kintu cyo Venezuela Eric bati yagize gute yarahawe umuhesha w'inkiko ajubwo byabaye ngombwa kagira gute kwasubirayo ariko hari imanza ziba bigaragara ko harimo niba nabyita ruswa niba nabyita ruswa ntuyumvamo hagaha uretse ibintu byose y'ururundo barirukanse bagiye mu rukiko rwisumbuye I Nyanza oya ngo n'urukuru bavuye mu rwisumbuye muhanga bagiye I Nyanza izo zose ni imanza gushaka kubindikiranya umuntu bamaze kugerayo umva urwo Nyanza uko rwabigenje baramanutse abacamanza biyizira kuri tele kugira ngo barebe ibyo bavuga ku mwana yahawe bu bwabo bigerera ku kibazo nyirizi niho bahuriye n'aba bakecuru bumvishe bandi bavindi imwe na nyiramatamu batu mwana turamuzi turanamwemera rwose nahabwa bahita babwira urukiko papi ngo baramuhaye bamuhereza ahantu mu gishanga munsi y'umusozi hahandi leta izi kakubwira ngo uva mu butaka n'ubwa leta ntacyo ariko igishanga ni icya leta n'ubundi ntago ari icy'abaturage reka ngo setere Mwene sirake umutwe wa 4 umurongo wa 27 agira ati avuga ngo ntuzisebye imbere y'igicucu zakora iki kandi ntuzabere umunyembaraga ntuzisebye imbere y'ikigoryi nta kigoryi navuze bivuze ngo umuntu aranditswe ngo ntuzisebye imbere y'igicucu ikijuju kandi ntuzabere umunyembaraga igicucu ni cyane abavandimwe nibyo ngiye gusoreza kuri ako njyewe aha ngaha ari kamwereke aha ni havemo inkokora z'abakomeye cyo ni kimwe icya kabiri barebe ko haje umuhesha w'inkiko ugomba guha isi umutungo papi urwisumbuye rwamuhaye umutungo n'icyangombwa arakibona bakora ku sitasiyo ahubwo agiye mu rw'ubujurire barakingambura bwe bati wowe umucamanza waciye urubanza wari umuri hejuru waramutegetse afite izihe kompetanse
zo gukoresha umucanga umwana arumirwa afite cyangombwa papa cyaburundi abari inyuma y'ibi ngibi ubona ari cyo kibiri inyuma Kevin umugabo witwa Kanani Omar Kanani n'ubiri inyuma n'uzise by'imbere y'igicucu n'ose Kanani arashinzwe iki Kanani Omar ni mukuru wa Sare ubwo ni se wabo se wasa yanyuzwe n'imitungo afite akareka gufata umwana ngamwicire kurwara nk'iyi kandi kenshi usanga iyi mirimo abantu baba ari kurwanira usanga batana niyo bagiye batabibashyingura ibyo twasanze hano ku isi tuzabihasira ugenye kubyanzuro urukiko rw'urukuru rw'Nyanza nirwo rwagenye kuri imyanzuro nubwo anafite ibyangombwa bya Burundi yari amategeko bavuga ko umwanzuro w'urukiko ukurwaho n'undi mwanzuro w'urukiko nabyo byabaye handa byemeye ariko ni havemo inkokora z'abifite nidukomeza kurebera ko harimo agatsinsino kabambaye neza tukareba ko harimo inkokora z'abafite ikofi Rwanda rugufi iherezo ryawe ariko se iyo natari ikintu njya mbona niba njyewe nkanjye Eric nshobora kugera ahantu niba Jonathan niba abadafite n'umutima wa kimuntu nibagendeye ku ihame ry'idini ya Islam ntirenganya irenganura abarengana ifasha abababaye amahame ya Islam sura yazo cyane ubundi mugize kandi uwo muri ADEPR ubwo yikubise umugongo se ADEPR arimo abakibi abazubuga batirijwe ndahaze nyange ndahaze oya kugira ni impamvu yabatije gusangiye ikintu nshobora kuvuga niba nkanje nka Eric Nshimana nshobora kugira ahantu hari urubanza nagira uburyo ndwanariza ari njiri dinse washakira se ahaha turimo kubyumushiri wifuta Ahubwo tugeze mu gihe kidapu nimba Rwanda nibareke kujya mu nkiko bw'inyungu zindi ariko uyu uri wo kuvuga sawe yitwa inde uyu muse wabo yitwa nde yitwa Kanani Omar uba umusilamu uba umunyakuri ufate igitabo gitagatifu ugihamanye n'umutima wawe uvuga uti njyewe Omar ibyo ni guharanira niko kuri niba ushaka kuzaragwa ubwami bw'ijuru ukaba uri umusilamu nyakuri reka kurengana nimba wumva ko uyu atari amaraso yanyu mu muryango ubikorere nk'aho uri gufasha imfubyi ariko ugerageze ibi bintu biri nambabaje cyane ubundi ibi ngibi byakaba bikorwa n'umuntu utazi Imana tutaragiye no kugira reka nimba uhamanya n'umutima wawe ukaba wemera iki gisibo cya mwezi Ramadhani ndakwinginze ba umusilamu ntituzarinde tujya ku mubwire ngo nasubira inyuma mu nkiko se inkiko nibazireke nasubiza umutima impembero nasubiza umutima impembero erega ibi bintu abayobozi baba barebera n'inkiko inzangano nyinshi niho zibanduka by'imbere y'igitutu urakoze so reka tunasoreza aha ngaha reka ducutse twigendere reka bana we dushimire afite ibikorwa twabanye dushimire cyane entreprise urwibutso kuri Nyirangarama aho muzasanga iduka sanse ngo entreprise urwibutso kuri Nyirangarama uzinjiremo usabe amaprodukti atandukanye turagufitiye hand sanitizer mu bigero bitandukanye dufitiye urusenda rwiza cyane akabanga tugufitiye akarusho tugufitiye akandi tugufitiye akanozo tugufitiye amazi meza cyane yitwa akandi urabyumva neza ubuzo dufite mayoneze yitwa aka dufite amavuta y'inka yameze hano gatoya kandi amavuta ya ngombe aya yitwa kawe nawe wajya ukagura kawe ukagira uruhu rutoshye ukatandukana n'indwara zibasira uruhu ubwo n'abakobwa ni meza cyane ku bakobwa kandi abagabo benshi bakunda amaribori bakayarya se ntabwo mbizi so twari turi kumwe kandi na Royal Unisex Saloon ni saro iri mu mujyi wa Kigali ni saro ifite ibikenewe byose ni saro
yita ku bwiza bw'abagore n'abakobwa by'umwihariko abashaka gukoresha imisatsi bashobora kugusanga iwawe waba ufite ubukwe ukajyana abazakwambarira bakabakorera bose bakabakorera ama make-up bakabasokoza bakabasuka bakabaha ibintu byose bishoboka bakaba babakorera n'inzara ubundi bakaguha imodoka ya Brabus yaba ari mu rukiko cyangwa se gatembera mumeze neza cyane urusengero Brabus nta kindi biciro bakwishyuje twari turi kumwe kandi na Come again. Ingufu ariyo se ntabwo kizigira. Twari turi kumwe na Ingufu Gin Limited isubizo kinzu zawe. Come again ku cyumweru ubwo bw'isamaki zabira na isamaki. Aha ngaha. Kebe za mukubita ikiro cy'akabenzi hano. Ni uko kirya rayo. Uzazana akabenzi ngo sinzaza ngiye urugo zica ku hande. Wowe. Kwa jina. Uzageza amagere se uzaza abagemera kwirya. Ugize ngo kwaki. Kwa jina kabisa. Kwa jina. Urunzi za abandi be bora ingurube zipfe. Bazatuzanira ko. Urase gato. Utanga divayezi. Kindi imbere y'izi kamera ndasabye ngo abandi be bora ingurube zipfe. Wazichiye mu nyungu sa ukuzereza. Abise rero jya korora. Babanye ba mufti wishe ingurube ni. Ako uzi ko ariye kigeze kugera bashaka gucingurwa mu gihe. Bashaka gucingurwa mu gihe urabyibuka. Buriya abise rero jya korora ingurube. Bagira mu zigeze bana mu mwana. Ijyanye. Dufite rero dufite abantu barabanya mwana. Icyatoshye mwanda to. Ariko turi mu gihugu cy'isuku n'umutekano. So twari turi kumwe n'iduka ryiza cyane ritwambika ibintu bikagenda ruzungu. Karindi ni duka ryitwa Starboy Designer. Mhm. Pasi bereke nimero neza. Ndakwinginze tugeze kuri duka. Kuko baravuga ngo wambaye neza agaragara neza. Izo message wazazihereye hejo. Ejo mu gitondo. So ari kamashimwe no imese rero natwe rikatuje twerekeze. Ye kubyuka. Twerekeze. Kwa manager ko avyibagiwe nago buzi yuko kuba no. Ehe. Urubyiruko rushaka kwiga guteka kuvanga irage kuri abashaka kwiga ibijyanye n'itangazamakuru byose n'umuhuza business and training n'abantu kandi bari kwiga iby'itangazamakuru bashaka gukora stage banyarukira muhuza business n'abandi kandi nimero zo mu muhuza business training center muri electric twebwe dukora byinshi bitandukanye ari kwishyira electronic ari gutanga stage ku bantu biga iby'ikoranabuhanga igishyane bitandukanye abashaka kujya kwiga gukumenya kwiga itangazamakuru kuvanga amarange gusudira n'ibikirimo abashaka kwiga kumenya guteka abashaka gukora ibijyanye na patisserie mwandike 0788972187 aha kandi ndagusigiramo publicite ya Evergreen ni byinshi bitandukanye ariko tubibutse ko mu kiganiro twebwe nka Eric Tech tuzagaruka kwa gatanu kwa gatandatu mu kiganiro ibi tubimenye naye kiganiro bivuga mu cyumweru cyo tuzasubira ku cyumweru n'ubundi busesenguzi ni ubungubu papa masamake ariko imitonyo abahabaye bye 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 nawe se bye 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 bye.